Oya china ya jira hari ya higa yose na indi nire yospo izo simaka ni bigaragara ihora nishaka n'ubudahangarwa tsinda amakipe y'amahanga nayinaha mu Rwanda oreyo kacyagikundiro we akantangira nkumvisha ukuntu perezida yavuze mu kanya kashize byari byiza ariko kubera izo ngorane twagiye tugira tugatakaza abo bakinnyi bitaduturutseho twabaca umwanya wa gatatu ubundi uko twari duhagaze ugereranije n'uko twari twaratangiye ntabwo ari byo bitubereye nkavuga rero ngo ni uko byagenze Rayon Sport yagize yabaye iya kabiri muri shampiyona ibaye iya gatatu muri ifata umwanya wa gatatu muri gikombe cy'amahoro ntabwo ari byo twashakaga niko byagenze mbwira abakunzi bacu badushyigikira tubisaba imbabazi kuko baba bashaka ku ibya mbere kandi koko natwe imbaraga dushyiramo uko dukora niko tuba twifuza ariko siporo ni siporo guhatana ni uguhatana icyangombwa ni ukuvuga ngo ese amakosa yatumye tutaba aba mbere hari amakosa cyangwa se n'ubushobozi byose birashoboka ibyo rero tuzaharanira kubaka tuzaharanira ko mu bihe bizaza twaba aba mbere twatwara igikombe iki n'iki abantu ntibacike intege niko bigenda Arsenal yabuze igikombe mva urugero abayikunda nanjye ndimo ntusege rwose nanjye yari imaze imyaka ingahe afite imaze imyaka ingahe itwara 20 ndatwara igikombe ejo bundi rero yaje izi ko ishobora gutwara igikombe neza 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 hari ku munota wa nyuma byanjye uwavuga ngo Arsenal ntacyo yakoze abakunzi bayo abayoboye ikipe ntacyo bakoze ubwo ni umupira uko ni uguhatana ayabana kabisa amara ibintu tuba tuvuga aha hantu ritadi nawe wamwumva kabisa yashyizemo aka nawe ni umunyabwenge teretsemo akantu ka Arsenal mpita n'umuntu acanganyikiwe njyewe nangiye kumva ngiye kuzana akandi kantu aterekamo akantu ka Arsenal k'imyaka veni noneho ubita abasiri na ngabo bose ni aba Arsenal nta yindi umwe Arsenal na perezida ndamubonye nta mbonye afite kuba yifanira Arsenal umupira of course aka ni ka gace kacu tuganira mu ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya PR byonyine nta byaba karimu ufite wa siporo ndetse na ndetse n'ikipe ya APR Football Club hanyuma muri Rayon Sport rero ngo bimeze bite ku munsi w'ejo nibwo nakubwiraga ko bari tayari bari bagiye kuba bashyira hanze jezi nshya serekana kuri ku munsi w'igikundiro arimo rero yandani ubu ngubu ni uko perezida mu kanya kashize rwose mbwo yaganiraga na ngabo ndetse na wasiri tunabashimira cyane akaganiro uyu muntu utama mbibye kuri Rayon Sport TV ntacyo mabure yantwara n'inshuti yanjye mabure naramusuhuza cyane ntabwo yankubitaga copyright so urumva ujyemo nabareba ni nabonye basigaye bagicisha hano no kuri Rayon Sport TV ubwo dushimire cyane ngabo wasiri ndetse na El Presidente wa Jean Fidel stade ubwo rero iki kiganiro cyose kiriho wagenda ukacyumva mvuga ukuntu bimeze rero stade ati njyewe manda mwantore y'imyaka ine ku gahunda zimeze mwaka wa mbere mbaye wa karindwi mwaka wa kabiri mbaye wa gatatu undi mwaka ntwaye Peace Cup undi mwaka mbaye wa kabiri kweri mwa trust in the process
twenda bushize igikombe cy'amahoro twaragitwaye turanasohoka nibyagenda neza ariko natwe sitwe sha wajya kumva koko kweri kabana nawe siwe pe yakomeza gukina bitu kugaruka gukina bitu ubushobozi ubushobozi ikibazo cy'ubushobozi muri Rayon Sports bizagenda gute kweri ngo gise n'igicika Rayon Sports ubushobozi buzaboneka gute kweri ubu habuze na habuze umuntu habuze mode video azanga yihe miliyari Rayon Sports amutifite amafaranga mwabantu mwe n'uyu mufana ntago mwayikira pe Hanyuma ariko nje kunyomoza n'amakuru yavugaga ko ngo Ojela afite pre-contract y'ikipe yitwa Police ngo olala ntabihari kuba yagaruka mu ikipe ya Rayon Sports anerije afite pre-contract y'ikipe ya Police nagira ubayobya ngo nabarangaze ayo nguko ese amukiye nababwiye uzava muri apera akajya muri iyo mwaramumenye cyangwa ntabwo muramumenya n'ubu ngubu mbabonye mutambonye mwahe mutaramumenye pe mwaba mugaragaye ntabwo muramumenya n'ubu ongera ufata agakaramu mugane yose kandi tufata umwandiko nimba utaramumenya amenye ko ibintu bya football ushaka utundi turimo tw'amaboko wakora Hanyuma ubwo iyo ni Rayon Sports perezida akomeje kuturu twinshi avuga ati ni sezo itaragenze neza rero yenda nasoreza tugakomeza perezida kugira ngo ibi bintu tubijyane neza kuko turaza gufata umwanya uhagije wo kuganira no kuzindi ngingo iyo ibitekerezo birimo biraza ku mbuga nkoranyambaga ndabirebaho ugende ubitunyuriza amaso uko turi bugende tugana ku musozo w'ikiganiro iyo umuntu asobanura sezo y'ikipe y'abakobwa biroroha biranaryoha kubera ko yatwaye ibikombe ariko sezo y'abahungu bisaba ibisobanuro byinshi kuko hari ibyifuzwaga n'ubuyobozi bwa Rayon Sports bitagezweho mu kubisobanura uravuze uti twagize ibyago byo gutakaza abakinnyi ahanini tutari bugire icyo tubikoraho kuko ari nature y'umupira amasezerano afite icyo avuga ariko hari uwahita avuga ati kuki mutaguza abandi kuki mwagiye ku isoko kuko aha bira turabijyana n'ibitekerezo by'abavuga ngo flop Rayon Sports igura flop yazanye abataka badashoboye kuki batasimbujwe abo bari bagiye icya mbere nibyo nakunze kuvuga ku bushobozi aba tujye kubagura mbere twari twiteguye bamwe bagurwa n'abakunzi abandi twafata amadeni twagira dute turabyitegura muzi ko kugura igura n'igurisha ry'abakinnyi mpira w'amaguru ibaho kwa gatandatu kwa karindwi cyo bita Mercato no mu kwa mbere hajye gutangira amafaze retour abenshi baradutunguye cyangwa se byagendaga biba reka mwijoro ukabuzi ko ari umukinnyi wawe mu gitondo ugasanga byahindutse karuvumbu rwatubyaye igihe bagendeye ntacyo bashoboraga gukora ntabwo wamusimbuzwa ikibazo cy'ubushobozi muri Rayon Sports kikoza uruvumbu nabyo birumvikana rwatubyaye twaje gusanga yabyemererwaga n'amategeko kugenda mbarirwa ariko amakuru nakubwira yandi ahari wenda yo guhumuriza abafana b'ikipe ya Rayon Sports nta kosa amakosa ari kuri minimum noneho mwigura ry'abakinnyi cyangwa n'isinyishwa ry'abakinnyi perezida ukuntu abona abantu bamumanuka nyuma yo gusinyisha abakinnyi Urona ari kuvuga ati akantu kose nta kintu kigomba gutungurana. Nimba yari umukenye nimba ari Bob turaza tumurebe tumwemeranyeho bigende gutya procedure igende cyana gutya na gutya. Nta byo kuza mu dutungo mudutuyeho. Uyu ninde ifaso
ifunga ifasoma mu mudutuyeho nta byo kuzana ngo bamugadamu ngo mu badutuyeho yawushe gitego ngo turamwirukanye oya ibintu byose ni pole pole tu muri epi Mumunsi ya peria chiza china noza yomera aki yule mbani yabari yo Mumunsi reus ah ni rumba kwa reus pori yu vitelete mo vitavi jamones ah peri we kuya gushaka ba malaika haja malaika ah nyagasazi niwe wo muri wanayi mwagukwiye kwicara mu gahimbo tundi turirimbo izo ndirimbo zarashaje stada amahoro nzabonemo ibintu bisa nahari bishyashya abonye mukobwa posting aravuga tukuntu nahiriye kujya muri stada amahoro ati mwiyaranje wumva ngiye nura mukobwa ubundi ni kwe bantu mugomba kwiyaranja mukishakamo abandi bantu ibihumbi 44,998 Yezo amukoga nabonye kuri TikTok nitwa babiri bandi bagoba kuza bya 45. Yabana habera mu muganda muri event ya mbere. Haba habereye mwikingomba kuyijyamo. Ubwo rero aperire yo mugomba gushaka indi abahanzi abahanzi bayo ma equipe mugomba gushaka indi rimo cyashya tugomba kwinjira muri Sada Mahoro mu mbabari. Amabarira shaka indirimbo nshya ubwo rero amatransfer mu minsi iri imbere agiye kwimena natwe rwose turagenda tuyabamenamo uko biri bugende biza pole pole icyo usabwa wowe ni ukubana natwe turiyaranja nk'umufana wa Rayon Sports nk'umufana wa PR atugomba gushaka uburyo ki utagomba kurara makuru atakugezeho afana ba peri mwitegura kugura mega kuko mugiye kujya mucishizwa ibintu byanyu byose ku mbuga nkoranyambaga ndetse no kuri app ya peri saba ku ufite internet rero abareyo murasabwa gutangira kubika amafaranga yo kugura jezi nshya Gayo ngo Club 24 kwa Gasabo Sports. Meze kugira umugoroba mwiza cyane uzemo ibyiza byose mwifuza. Mutarakora subscription of course hano kwa Gasabo Sports. Komeze uyikandeho. Surprise ni nyinshi turi kugenda tugutegurira. Komeze kugira umugoroba mwiza.